bimwe no muri quotes zanye ngenderaho in five peoples one is a spy nago njye apfa kwicarana n'abantu batanu barenze batanu ngo dutindane burana abazungu mana umuzungu kobrisha kuba umutinganye ushobora gusanga nabyanga atana bikora Robert Mugabe yabwiye Obama ati ngwino umene ibikari nimbona ubyemeye nanjye ndahita mbyemera mu gihugu ko nimba ushobora kwifata ugaheza umuntu nyina urumva iri kumva ushize amanga urumva witatuye ewana urumva kuba wabwira umurwayi uri ku bitaro ngo pole ntago byakunanira ufite ubushobozi ku rupfu ukagira n'ubushobozi kuba wazura abantu ese wagarura nde ukaba wanatwara nde nagarura Fred Gisa nkatwara nkatwara Ndimbati na Nyakso nkagarura Rwasa nkajyana Bruce Melody nkazana Sebanani nkazana Mahoni Boni nkijyanira Riderman na Garura Impara nkijyanira Green Ferry na Itanja Samusanga nkagarura Blackberry najyana Majid the Black nkagarura Rwabishingwe Jay Polly nkamusimbuza ndi nigiri ku cyangwe nagarura Kamariza nkijyanira Norris ku bwanjye hip hop yo mu Rwanda yaratereranwe byatari urumva barabivanze bavanze ubushera na voka ibintu by'amategeko rero bashaka babikura muri entertainment iyo umuntu akoze ikintu nyine iki cy'uburofa ugaseka nta kintu na kimwe bumufashije ahubwo bumuhaye motivation ababonye bwa burofa bwe bukunzwe Igihe kintu nabasaba ni ugutekereza urumva umuntu ushobora gutekereza ibitutsi 50 akabitondekanya urumva uwo muntu ashobora no gutekereza inyigisho 50 akazitondekanya Yes, reka ngire mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza aho mu muri umunsi ku munsi mbabwira ngo nyamunika dukomeze dusenge cyane kubera ko nibihe turimo nabyo nibihe biba bitoroshye nge nitwa Muhire Jason nige mukomeje kujya mubona mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho nsuhuza abantu bari mu Rwanda aho twe dukorera nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda badahwema kutureka kuba dukurikiranye umunsi ku munsi mbonaho kugira ngo nsuze n'abantu bari muri diaspora nabo nzi neza ko bakunda ibikorwa dukora cyane cyane kuba tubwira ngo mukomeze mudushyigikire cyangwa se mukomeze muduteze imbere natwe tuzabagwa inyuma aka kanya ndi kumwe n'umuraperi nanjye ubwanjye ndi umufana we icyo kibazo kigiye kubaho bamwita Rwabugiri ibwami umuraperi umwe rusange mu Rwanda ufite izina ry'ikinyarwanda rifite amateka Rwabugiri amakuru amakuru ni meza ndashima Imana ariko no imudu tangiranye ubu turasozanya mud ni real nigga you call me When we meet you hit to me saluti wapunyampaye nk'isarubeti I live my life nk'intiti baranza batwiganye trinity ahenga no mfemba fuguma guma fa kuba niga bakundi kuma mu bihinde bigira kshaya kuma zo mind control be mimi suma nize kuvumiria ni mama bwa nabikira Maria niga no gufata neza bakiriya akazi kose umayenda gafagiriya dori bwami ni one love Mvarua putazasanga high five mumuziki we live in her life naguzi on the stage the full live yeah vino babigira competition nge nkabifata nka repetition beat na zini nka ruji na pata bifu na flows abajiba dafata byanje na beach gibijya imaka sinkinwa bia mu inzoga yisaka na gahinda sinabayeho nabi nta Babiloni dusangira itabi bamwitarwa ibwami
cyana uri kagi bwami ndamwongeye numva za baraperi anje ndi spirit saint ibwami hese ubundi kagi bwami bishatse kuvuga iki kagi bwami nyine urumva ni ibintu baserezaga abantu kera bataragera ibwami ndakeka atirani kagi bwami tehani kagi bwami hari nabageraga mu nzira ngo bakipfira nyine kuba n'urugendo rwabananiye urugendo rwarananiraga iyo umuntu abagapfiriye ku nzira nyine batazi cyamwisha aravuga ati burani kagi bwami tene kagi bwami amakuru se y'iminsi wa musorewe ndaho ngaho ndaho nibere mu mujyi wa Kigali tubisanzwe ejo bundi hari amahugurwa nagiyemo batubwira ati rero muri iyi minsi uzajye wirinda kubwira umuntu ngo wa musorewe cyangwa se ngo wa mugabo ngo kwa ko ngo ubutazi icyo ari cyo ati umusore mumeze ko ibintu byahinduye isura ushobora kumwita umusore kandi ari iki ari ari umukobwa ati nibyo ati cyangwa ukamwita umusore ari umugabo kwa ko utazi neza ko afite umugore ndabiteye nuko agaragara cyangwa cyangwa se uko background ye yabimeze ngo byarateye kwa mugabo we uri umusore cyangwa uri umugabo ndi uri umusore cyangwa uri umugabo ibyo bintu byombi ndibyo ndi umusore ndi n'umugabo uri n'umugabo nge ndi umuntu w'umugabo iyo bavuze umugabo nyirwo karakteri zo kuri umugabo wibwo no gufite umugore n'abana nkeka ko nwese ubwo aba udafite nta mugabo udafite umugore n'umwana ubaho oya ngo abari umusore cyangwa ngo baba iyo uvuze ngo umuntu iyo uvuze ngo umuntu n'umugabo ubwo nuko aba afite igitsina gabo exacto ma ufite igitsina gabo n'umugabo ufite igitsina gore n'umugore hari abantu rero baba ari abagabo nyine ngo batari abagabo mu buhe buryo ngo bitewe n'uko ari inshingano ngo batubahiriza z'abagabo birashoboka kuba waba ufite uburwayi runaka bwatuma tubahiriza inshingano tubahiriza inshingano ariko nkeka ko umuntu wese ufite igitsina gabo wese aba ari umugabo uyu munsi nagutumiye nkukeneye kubera ko mbere yuko izino mikoro windu yifata cyangwa se uyivugiraho naganiriye n'abarimo banegije general nyeka ko bamwe n'inshuti zawe barambwiye ati cyane Rwabugiri ni inshuti yanjye cyane ni inshuti y'akadasohoka ndetse n'umuntu uyu munsi nanjye mfatiraho nk'icyitegezo naganiriye n'abarimo ba Glory the Majesty nayo ni umuhanzi nawe uyu munsi nawe ufite byinshi abitse cyangwa se ufite grewe ni twadakuriye muri hudu zegeranye we ni n'ishumi yanjye kuva kera tu nawe waje kumbwira mbwira ati ibi bintu abona abana bari kwigira by'iyi minsi twe twigeze kubyigira ariko tuza ubu twarakuze twe twabyigize none ibintu binameze nabi none tunabyigira no ku muhanda ataraza n'amakamera kamera zitaraza urumva rero na ati bino iyo mbibona njye ubwo mbabona nyine ngo ari ubushitwe niko yabyise sinzi nibyo ari byo exactement ariko ari iyo yavuga kuri zino beef ubona z'abantu bana barimo gukora z'iyi minsi none ngo ziba zituka umuntu zikamuhera hehe ngo zikamwinjira bagomba kunerana niko hip hop yajya danje niko bayikora kandi uyu munsi n'amategeko ngo asigaye ngo yubahirizwa ibintu by'amategeko rero bashaka babikura muri entertainment kuko biriya birizi ukuntu mbifata se nimba umuntu yakoze indirimbo yimazeyo yatukanye biriya indirimbo ni igihangano bajye bayifata nk'uko waba uri kureba igishushanyo gishushanyije hariya none se ubu wareba filime ramba atera umuntu icyuma ukahita usara ngo yateye umuntu icyuma kandi ari filime ubizi ko ari igihangano nyine biriya ni ibihangano nkeka ko abantu batagakwiye no kubitindaho cyane yego uraza kunyemerera iyo stage uze kwigeraho nyuma ariko tubanje kugira ngo dusubire inyuma gatoya tuzamuke mu njyana ukora cyangwa se uyu munsi utigeze urambirwa n'uyu munsi utararambirwa no gukora injyana hip hop mu gihe watangiye ryari kuririmba ubundi nka ninjira muri studio bwa mbere hari 2014 yego ariko exactement natangiye kugera kuri stage 2011 icyo gihe ubwo warumva habaga ari muri high school yego ahantu hose nize
barabizi ubwo ni muri Trinity nkuko bivuze muri za flow yawe Trinity muri Trinity nahize troncome barabizi barabiza abantu bose bahize akenshi nabo babategereje nyine ko mu meza nka batama ibintu birenze kuba rikura ubwo nizeho eh arahandi hano kure nize kure cyane bita mu gakenke mu mataba mu gakenke eh abantu b'ikigare bazi ni bake ni kure cyane ku buryo kuva nko kuri kaburimbo hagera twafataga moto y'ibihumbi bitanu ahantu munsi y'umusozi wa Ndiza ahantu umugezi bita Nyabarongo uhurira na no bita basi eh ni mu Rwanda ubwo abahazi barahazi na hantu hari reka tunabasuhuza abo bantu biyo eh ndabasohoje aho majaruguru eh ubwo icyo gihe nibo bajya bakubita zirimeze ngo bazitaga spectacle irarya ni spectacle ama performance yo kwishuri akenshi ahantu nize wasangaga ndi na on top y'abantu bagomba gutegura ibirori mu kigo aho ho none nari na stage banantumiraga nkuko ba hostings ndi nkuko ba hosting ndi muhanzi kandi tubana mu kigo ariko nyine kumbona bikabashimisha byatari hari n'igihe bananyishyuraga abanyeshuri bagakwaga no gukotiza nibiri 500 cyiza bakavuga ati zi kugira ngo ajye kuri stage iwe turamwishyura birazamutse bifashe undi rwego wisanze Kigali mu murwa kubya kugendeke urugendo rwe rworosheho ubwo nawe uvukiye mu mana ubwo nsoje nyine ubwo ngeze nko mu wa gatanu secondaire mu wa kane gutyo ubwo nagiye muri studio yego nibwo namenyanye na Bitkira twari dusanzwe tuziranye muri 2010 reka ngahe twari twamenyanye nka za 2012 gutyo Bitkira akicaye ku ntebe ya studio Bitkira ataranatangira kuba mu producer kuko icyo gihe nta ndirimbo nimwe yari yagakora ndakeka ahubwo yari umuhanzi afite n'indirimbo iri hit ya Cypher bitaga ngo ndahibagiye kandi irimo abahanzi benshi bitaga Tererayo ko mwamagara agafono kagatererayo ndirimbagara nibi umuraperi tu habere yitwaga ngo kira atari twa beat kira fax rap fax rap nange niryo nzi ubundi rya kera urumva rero ari mu bantu twatangiranye music kabisa muri studio ya Grand Frere ubwo burazamutse 2013 uri mu ruhando ubwo rumaze kugira nk'indirimbo zingahe oya 2014 exactly nibwo nakoze indirimbo ya mbere 2014 bita story muri uwo mwaka nakozemo n'indirimbo nyinshi nkora n'indi bita ngayo nguko ndi kumwe na Peace Jolis nayibonye no kwicano yawe icyo gihe nawe twabaga turi kuri studio imwe gutyo urugamba rwari rw'umuziki rwari rumeze gute ngiye kubera ari ibintu nari nkunze ibintu nari nkunze cyane ntago nigeze ngiye ncika intege cyangwa se numve ko ibintu bingoye cyane kuko nakora guko nshoboye kugira ngo mbigereho cyane ko ikibazo cya mbere nahuye nacyo mbere nari nzi ko nyine nari mfite inzozi zo kuzajya muri studio nkakora indirimbo nzi ko nyingira muri studio nkakora ingoma bizaba birangiye nzahita nkafata nza gusanga rero gukora indirimbo ubwa ni kimwe no kwishyira hanze ni ikindi ikibazo rero cyatangiye kugora nicyo gihe kwari uburyo kinyine indirimbo umuntu yakoze yagera ku Banyarwanda kugeza na n'ubu nyeka ko ari byo bintu biba bigoye ku muhanzi icyo gihe urabizi ko hari ariho ibijyanye n'amapromotion cyangwa se icyo gihe nyeka ko abantu bari bafite habaga y'inyarwanda Afrifame niyo bashyiraga ibyo ndirimbo niyo bashyira nange hari ingoma zanjye nk'ebyiri zahiriye kuri Afrifame Afrifame niyo abahanzi bose bashyiraga hi indirimbo wenda n'utundi ducano tw'abantu bake bake nyine bari bamaze gushona ariko nkeka ko 2015 abahanzi hafi ya bose mu Rwanda nibwo bafunguye amacano yabo zacekinge cano z'abahanzi benshi muri icyo gihe uzasanga za ari za 2015 2016 gutyo
ubwo byazamutse byo byose iyo munsi icyo giye umuziki n'amafaranga nago wabagamo no kubona ndamwe arasitangaga ndajyaga numva ngo ari igihe ngo kwezi ngo kwagiraga ngo bakabamagara ngo niba ngo bagagweza ngo nizo veni ngo ko ngo aratsine ngo kumva birarenze gugahura ukoro bashyira cyane ibitaramo byo waratumirwaga ukabona ari ikintu kivamo ibitaramo n'iza organization z'umuntu kugita icye cyangwa genge yawe icyo gihe twakoraga du performance mu tubari mu du club habaga hagezweho n'ama club kandi nange sometime hari igihe najyaga nsohoka njyewe nkunda kujya ahantu hari na karaoke rumva nubungubu njya mbikora njyewe ahantu hari karaoke ndaririmba niyo baba batantumiye cyangwa batari bunyishyure ntabwo witaye ku mafaranga baza njyewe ibintu byose bijyanye n'umuziki ibintu ninjiyemo mbikunze urumva nakaye nari mbizi ko kubibonamo amafaranga atari ibintu byoroshye ubwo rero nabyinjiyemo n'ubundi mvuga ati nzabikora ninyabona zaze ninayabona zarorera ariko ntabwo byambuza gukora ibintu nikundira tu niki gituma udacika intege kuri wowe kandi uvuga ati ibi bintu sinzigiye wenda nzagafata cyane cyane yuko ikintu gituma ntacika intege ni njyewe utuma ntacika intege kuko ntabwo nakwiyemerera gucika intege iyo ubonye nk'umwana uvutse ejo mu gitondo ukabona araje kubise hiti hanze kandi ufite indirimbo zirenga icumi nibigutera nk'ihungabana ukavuga ati ikintu gipite ubundi bite byacyo ibyo ntabwo njye ntabwo ngira ishyari mu buzima bwanjye ibyo njye ntabwo bijya bimbabaza ahubwo mbagize imana agahitinga vuba kava mu nzira kujya nanjye umunsi biza umunsi imana izansiga amavuta nazaza kubyigana nawe ngo kandi ngo abandi babasiga amavuta igororeje undi niwe wabivugaga ati abandi bari kubasiga amavuta ati ati ubwo rero twe dufite umwera rero mutureke dukomezanye n'umwera wacu ya biriya noyiti nyine ibintu biba muri bayibo kubera njya nsoma bibiriya samutayimu gusigwa amavuta nyine ni ibintu imana yakoraga kera we yihitiyemo umutambyi nyine uzajya uyobora intama zayo akamusiga amavuta nuko babivugaga nuko nabibona mu nyandiko hari akaririmbo kawe nkunda yaza gusaba kugira ngo ukandirimbire kamaze hafi imyaka iri ugasohoye harya si kano kitwa ngo abakenewe ngo adusigire ngo nuza abakenewe siyo ya ni inspiration bisanzwe tu inspiration nagize bisanzwe yego ariko nkeka ko nayo nyine nayo wayishyira muri kaya za ndirimbo nakubwiraga nimujya mubona igihangano cyiza cyangwa se mujye mubifata nk'igihangano nimukajye mwumva ngo byacitse nk'aho tutari abantu bakura ahantu isi igeze murahazi wankubitiyeho gafuro wamfura we mba mvuga ngo uzi ukuntu itangira se nayumvisho nyine kuko urabona muri iyi minsi ukuntu akantu kaza ari trendi ikibazo bari muri iyi minsi icyo kibazo itangirana n'ikibazo urumva bisaba reka mbanze numva ho gatoya ibintu by'iyi minsi byose naje gusanga ndamutse mbonye ubwo bushobozi nakorera isakazi nagarura benshi bagiye batabikwiye batubwira byinshi bagiye batatubwiye ikibazo nuko bisaba kubasimbuza bariho birakomeye njye ubu nta na kimwe nabivugaho gusa bimbayeho nanjye hari uko nabigenza reka ngerageze nanjye numva uko nabigenza ye ubanza ari uko nabigenza nagarura Fred Gisa nkatwara nkatwara ndimbati na nyakso nkagarura rwasa nkajyana Bruce Melody nkazana Sebanani nkazana Mahoni Boni nkijyanira Riderman na garura Impara nkijyanira Green Ferry na itanjya Samusanga nkagarura Blackberry najyana Maji the Black nkagarura Rwabishingwe Jay Polly nkamusimbuza ndi nigiri ku cyangwe nagarura Kamariza nkijyanira Norris nkazana Niyo Filemo nkijyanira King James nkazana Minani Rwema nkijyanira Medi na itangarura Gandhi nkatwara ibindi bandi na jana Donald Trump hakaza Martin Luther na itanjya
Iyi ndirimbo mu gihe wayandikaga cyangwa se igihe wakompozaga ira mirongo wari mu ihe mudu ya indirimbo nta nubwo ari indirimbo nge yamfashe igihe kinini numvishe beat just numvishe beat nayo imaze igihe mfite ako gatekerezo ako gatekerezo mvuga atari kubundi kombo nari kwaduka abantu b'ibicupuri benshi kandi amateka tubwira ko hagiye habaho intwari nyinshi nakuntu Imana yagenda igaruramo bamwe mu bantu bagiye batuma turi mu isi imeze nk'uko tumeze kugira ngo baze barebe njye n'ibintu byinshi mba ntekereza tu iyo nsomye nk'amateka y'intwari runaka nkumva ibintu yaharaniye nkareba ahantu isi igeze mba mvuga ati disi buno Thomas Sankara yabaza ukuntu n'urubyiruko rurimo rurasinda yahita ababara agahinda kakamwica ibintu bishoyemo numva ya niyo igitekerezo cyaturutse numva beat numva bishobora guhura na vibe yanjye ya ndakompoza ndi kumwe n'abandi bantu muri studio nkajya mbabwira ati mwane mumbwire amazina y'abastari mwane bagezweho tubagezweho tubohereza urusoro hano urumva ko wajya ufatamo n'amazina naremeye cyane afite n'amateka ariko akayasimbuza andi mazina naremeye afite amateka ariko y'abantu none bagiye cyane kuki ubona ko bari abantu n'ubundi bagaruka ubona hari icyo bari guhindura muri life style y'uyu munsi cyane ntabwo byanabaye cyane cyane nk'ubu nkeka ko ugaruye nka Nelson Mandela ari umujene urumva nta hari amateka yahinduka ya umuntu ufite impano umuntu wagize impano yo kuba yagira ikintu ahindura ku isi nyine tekereza nawe agarutse hari ibintu yahindura byinshi Ati na nagaruwa Jay Polly nkajyana ari numvise ngo Riderman nayo yagendana ukagarura ba Mahoni Boni uyu munsi wumva ko Mahoni Boni yasimbuzwa na Mahoni Boni nta nubwo yapfuye azi Mahoni Boni ariho ariho ari hese sanjye nta makuru mufiteho nta makuru mufiteho ko kubivuga yuko ngo shobora kuba ngo yaragiye ngo ngo hanze ngo muri Congo cyangwa sinibuka neza nigeze guhura na Paxson ndi kumara ko njya mpura na Paxson tukiterera story cyarambwira ati Mahoni nago namenya ariko ashobora kuba ari muri Congo cyangwa ahandi akarisa ku buryo umuntu agenda akamiye ko akigira Tupac neza neza cyane ura musaza n'indirimbo se ngenda zi hase Paxson we ubundi aramuza yamaze ku maso nde Paxson Paxson ari mu bantu batangije hip hop nyarwanda bashyize imbaraga muri hip hop nyarwanda nta kuntu yaba atazi Mahoni Boni kwa kuba kenshi ujye kumva amakuru wumva n'abo yitwa ko wenda bari muri ya generation ye kumva batamuzi neza ukumva nyine kibaza nanjye ntago muzi bro cyakora nzi indirimbo ni numvi ari ndi ari mu bita DJ Kirose uzamushaka afite dosive twaba Mahoni Boni afite ari indirimbo ya Mahoni Boni yo kurwanya malaria ngo yo muri 98 98 ya hip hop ariko nkeka ko itaba kuri YouTube n'ubuzibitse ariko nigeze kuyumva hari abantu bakuru mu muziki baba bafite utuntu tw'utarishive sinzi bura hari igihe bazabitekerezaho badushyire hanze uyu munsi hari umuziki usa nkaho witwa ngo ni new school yumusa duhona amabano bahanzi bakizamuka barimo abitwa ba Kenny Kesha abitwa ba Rugan Joe harimo abitwa ba Kevin harimo ba abitwa ba Mistake ni benshi n'urutonde rurerure ariko urwa bahanzi ubona ko nabwita ngo nabavubuka niko mu kigande bajya babita yego yego uyu muziki wa buri kumva gute nge nagomba kurikirana cyane no kuba pinga cyangwa ngewe sasimbizi no namazina umbwiye hari nabo ntazi urumva njye nkunda music nkunda irihariye cyane cyane izo bakunda kwita old school n'izo niyo kind yanjye urumva biriya bye dream ndanazikora njye ndanazibomora cyane kuko nkeka ko n'izo niyo school zigezweho abahanzi nafata mikrofone nawe akazamuka ni bakeya kabisa ariko
kubera ari ibintu bigezweho urabizi music n'ubundi ntago yaturutse mu Rwanda byose twirefera ku bazungu urumva rero bazungu bazanye creativity nshyashya tukabona natwe twabishobora tukabikora ukabona birashobotse nge nta kintu nacyo nabivugaho tu urumva iyo iki bintu bijere bishyashya rana handi sigeze ibintu bigenda bihinduka yego ugurumva iyo ibintu bije ari bishyashya ukabyiga ukabijuhinga ukabikora ukabona bivuyemo nimba byanamba mu gati nge nta ari bikabisa usange nago byakura uko nge nguma muri kindi yange urwego rwa uyu munsi uriho uwumva baza gukompeta nabo uvuze urwego rwa uriho uyu munsi umva wakompeta nabo gukompeta mu buye buryo mu buryo bw'imiririmbire cyangwa se gukora ibyo bitwa ni freestyle nta muntu wakompeta nange mane na ngende ani compete bavuga ani compatible ani compatible nyeka ko no mubara abo basana uvuze nane umuntu wakwemera kuza gukompeta nange ya yazana ya man se beat yariyo se aba afite kabisa yacuranga idebe ya twamanuka tu twamanuka uyu munsi ariho abitwa ngo barasiri nabo ngo baririmba amagambo menshi cyane mu minota mikeye n'umuhungu wanjye n'ishumi yanjye tu urasine n'ishumi yanjye nkeka ko nawe ari mu baraperi ari nko mu baraperi batanu turi close kabisa tujya tuvugana sometime rap we ni nziza ku giti cye yego extra umumva gute cyane cyane ko nari generation yaravuze kabisa sisi ntago meruka kumva banga y'inshyashya ariko nawe ni umuraperi udoda arashona yego mu minsi yashize mba nabo vuze nibura yego mu minsi yashize twaje kumva ikitwa Rock Entertainment ni company cyangwa se bafite ibikorwa nabo bitandukanye yego byibanda mu kuzamura impano zitandukanye cyangwa se mu kuzamura arts mu buryo bwo nabo butandukanye aho bari bateguye amarushanwa iyo y'abaraperi yego ayo marushanwa nayo waje kuba umwe mu bantu bayitabiriye narayitabiriye ko ndetse binagaragara no kuri channel yabo hari indirimbo wakoze office ndetse indirimbo yarebwe n'abantu benshi bavuga ati uyu muhungu byararebwe afite impano pe ni impano yigendera ariko abantu baje gutegereza uko iryo rushanwa cyangwa se uko byagenze bayose wa muhanzi koko niba arabikwiriye kandi nzi neza ko icyo gikombe yarakegukanye yahawe ibye nk'uko yagombaga kubihabwa yahawe ishimwe rye cyane cyane ko bavugaga yuko bashobora no kugufasha bakagushyira no muri lebo ukanazamukiramo cyangwa se ugahabwa amafaranga ashobora kuba nayo yakugirira akamaro nk'umuhanzi kandi ushoboye byagenze bite urebye icyo kibazo wazakibaza Rocky kuko ibiriya ni proje ya Rocky ngewe uretse kuba naritabiriye irushanwa nkanari performingamo neza abanyarwanda bakabona ni sawa abanyarwanda nibo banyihereye amajwi zajya mu makoment urebe bakabona ni sawa urumva nanjye nyine nari nitabiriye nk'abandi urumva nanjye ntegereje kuzumva koroka zabisoza cyangwa zabyanzura waratsinze of course mwomba gutsinda wabaye wakanga naratsinzwe ariko ntago bambwiye ko natsinze waratsinzwe ariko ntago bakubwiye ngo watsinze naratsinze ngewe waratsinze ariko niba kubwiye ko ntago Rocky ngiye yigeza ambwira ati watsinze ariko yarambwiye ati wowe ngiye gupanga ibihembo nibiboneka nzakorabura ese umuntu niyamuhamagara mu kiganiro ra nimba yakwitaba ntari kamuhamagare ndee niba nyitaba niba yakwitaba maze ati ibintu bigeze he wamfura we ejo wundi naramubwiye ngo ndashaka igikombe cyanjye arambwira ngo turaza kuvugana ariko buriya nawe arimo arabipanga ndakeka kamuhamagare nuve niba nyitaba Rocky Yes. Wiriwe neza. Wiriwe neza. Bari kuvugana n'umuhungu bita Muhire Jason. Yes, ashimwe cyane. Amen, amen. Naindi mu kiganiro. Eh. Ni natumiye mugabo bita Rwabugiri. Eh. Turi kuganira ku bikorwa bye bisanzwe by'umuziki ndetse no kumubaza kuri ya competition yigeza kujyamo ibijyanye na Rock Entertainment muri rusange.
mbira ko ashobora kuba yaratsinze ndetse ngo uyu munsi ngo ategeje kuzumva ubutumire bwanyu agahabwa ibihembo bye bishimishije byagenze bite wamfura we nakubwiye surumva narenza ikirumva tari byo nyina jyabeshe impamvu nari nguhamagaye nka siwo kugira ngo nsobanurire umbwire uko byagenze ushobora kuba harajemo wenda n'inzitizi wenda kugira abanyarwanda bajye bamenya n'amakuru oya irushanwa se suzi ko ryahagaze narabisobanuye njya kurya prodinga ariko ubwira ko ryahagaze ku bw'impamvu z'umuterankunga yego wageze nayo ibibazo bimutunguye imbere yo kwa prodinga biriya kompetisiyo ngo muyibone nibyo bintu natangiye mvuga kuko ngaragaramo ndi kubivuga birimo kabisa ariko rwabugiri rwose yarahatwitse byatari ngo byose ngo byaranegaragaye muri commentaire rwose ko umuhungu ashoboye yararenze kabisa ibyo nta muntu bishidikanyaho hari ikizere mufite yuko bino bintu bishobora kuba abagenerwa bikoro cyangwa se abagomba kuba baratsinze bahabwa ibihembo byabo vuba arabizi namwe murabizi abarebye kiriya kiganiro byose birimo keretse uwihutishaga akareba aho bari kuririmba gusa ariko ubusobanuro bwose burimo reka twizere neza ko byo byose bizagenda neza kandi tunagushimira no ku nkunga utera abahanzi muri rusange imbere kubateza imbere namwe murakoze Imana ibahe umugisha twese hamwe uwo ni Roki anabisoye neza ati ibyo byose twaragerageje kubibwira abanyarwanda ariko buriya nabwo ejo tuzongera twumva indi saga cyo kwa Roki ibigira saga ariko buriya nyine nawe arabikunda cyane akunda entertainment yabonye umufunga ushora muri entertainment ariko nawe arunguka nubwo wenda bijya birangira hari ukuntu njya mbona ngo abahanzi bakorana nabo ngo bitigenze neza ugasanga ngo barwa ama depression biriye rega iyo ufashije umwana agakura akabyimbura mureka akagenda biriya nabyo ni ukubyimba biriya njye mbifata nko kubyimba kuko iyo umwana abwiye ntabwo nkeka ko ntabwo wabwira umubyeyi wawe ngo ndakuze ngiye kubaka urugo rwanjye babyange yego ntabwo yabyanga iyo umuntu rero yumva yakuze ageze kuri revo yo kuba yakwifasha uramureka akagenda ntaribe yego aka kara kanyuzemo ariko ushaka kugira ngo tuganire noneho ku muziki w'uyu munsi wa Manu School uriya muziki urabona ubigezweho nyine bigezweho mu mama mu batinejazi urana umuziki w'abatinejazi uzashobora kuba barabose ari abatini ya nkeka ko na public yabo baba bari gutagetinga abatinejazi mu high school urumva bakora indirimbo zo kumvisha abana bo muri interina urumva yego kandi nkeka ko mani buse ushobora gufata umwanya wawe umunsi wose ukumva zira ndirimbo ukarinda uryama nta kintu kizimukuyemo uravuze ngo indirimbo zose buriya abategura nta kintu na kimwe wigeze wumvamo si zose ariko ari amajorite usigaye wumva drill ukumva ntago uzi ibintu umuntu ari mu mararapa yibici yigenge bici ya indirimbo yose ikarirangira wumvishe mugenge bici genge bici biti ya OG biti ya OG nahinduye genge kripa urumva ibintu nk'ibyo ngasima indirimbo irindirangira mane na jambo na rimwe wumvishe bivuga ngo zubakiye nyine kuri iyo biti n'ubundi sinze guro ni wambwiye ati biriya binyagwa binaryana no mu matwi biriya mana uzi ko usigaye wumva indirimbo ukumva nta gitekerezo iyo ndirimbo yari ifite ukumva nta n'ikintu iyo ndirimbo igamije exactly njyewe ntabwo njya mfata umwanya wo kujya muri studio nta gitekerezo mfite ntabwo bibaho pe ntabwo bibaho birashamani sinzi ibyo bintu winabimbazaho kuko nshobora no kuntera agahinda tu mbere habagaho wenda nta muntu ngiye kwibasira ariko uzarebe ura bulldog ararenze bulldog ntabaho yamaze gucatirana n'abana sigakorana na bulldog ntabaho urumva
ariko nawe umubajije ukamubwira ati bulldog wo mu mpfubyi z'u Rwanda na bulldog wo muri bwebwe ni gangster muri bwebwe wo muri bwebwe urumva icyo gihita wumva nyine ko umuntu hari ahantu yavuye ari naho yageze nimba yarakoraga boro nyine zishavu zishavu zo komora ishavu iri ku mitima y'abantu guha motivation abantu kugira gute urumva icyo gihe nuko nawe yarafite iryo shavu tu buri umuhanzi akenshi aririmba ibintu nyine naba bijyanye na life ari arimo muri iyo minsi urumva nimba umuntu yarakuraburaga yararaburaga Imana ngo ifashe imfubyi z'u Rwanda ubwo za mfubyi zikaba zarakuze urumva yemerewe kuririmba bwebwe naribi mwebwe mwabitereye abana bira ntaribi nyine kuba yabona haje generation nshyashya akahita yijoyininga gusa kuri njyewe nk'umuntu w'umugangster tu wa nafatiraga inspiration njyewe namukundaga mu ma old school cyane mukunda mu ma old school na album ye ari EP yasohoye ya mfite njya numva nziza kuko na sinzi tu sinzi ukuntu nabigusobanura ariko haba harimo different aba harimo different nimba Riders yaraje akubwira ngo yabuze izina yitwa umwana w'imuhanda nowadays akaba ari kugutamo ubunyunyusi urumva ariko iriya EP nabonye yakoze na bulldog gusa wowe wumvishe gute ni nziza biraho hari aho asaliyuti kabisa umvishe na da kwirukana igenge birimo erega umuhanzi abafite ukuntu ameze harya ari nago washimisha abantu bose kuri njye ngira ibyo nkunda ku giti cyanjye ibyo nkunda rero ni nabyo nshyigikira none nkagira nibyo mba nashaka kumva ibyo ngibyo niyo naba nkukunda kajana ukabikora nago byatuma nkwanga ariko ntago nakunda ibyo wakoze njye kubwanjye hip hop yo mu Rwanda yaratereranwe byatari urumva barabivanze bavanze ubushera na voka ni ikibazo kibazo mu gihe cyawe cyangwa se mu gihe wakoraga music hagiye hagaragaramo icyo nita ngo ni amakosa menshi ku bahanzi mwakoraga umuziki umwe aho benshi muri bo byagiye baviramo kuba bafungwa bajya imageragere abandi banywa ibiyobyabwenge bajya za Iwawa abandi bagenda bahura n'ibibazo bitandukanye ariko uyu munsi uracyashikamye aho benshi bagiye banakurira bakavuga ati ikundi Rwabugira akozwe muke abayeho turi amujene wowe niki kintu cyagushoje kuba utarivanze muri utwo dutsiko ngo uhure n'ibyo bibazo ngo uhure niki cyagiye kikumotiva okay njyewe singiye guseka imboye kuko ntago naseka umuntu wafunzwe ariko ku giti cyanjye njyewe ntago nkunda dukundi tu ntago nkunda ikundi exactement bimwe no muri quotes zanjye ngenderaho in five peoples one is a spy nago njya apfa kwicarana n'abantu batanu barenze batanu ngo dutindane nago njyewe ntago njya mpfa kujya muri ghetto y'umuntu bimwe by'abajene ngo twirirwane umunsi wose tunywa amatabi ikindi njyewe ntago twaba inshuti uru n'icya mbere nta n'ikintu twavugana ikindi cya kabiri ntago njye ndobanura inshuti byatari kandi akenshi most of my friends ntago ari abantu dukora ibintu bimwe n'abaniga tubana ntago ari abantu dukora ibintu bimwe bya music urumva rero bimfasha muri protection nimba naba mbana n'umuniga wenda ukora kuri MTN cyangwa ukorera kuri Airtel n'urugero cyangwa umwarimu cyawe umutetsi urumva ubusanga njyara aba bantu tugendana tu ikindi akenshi nkunda no kugira abagangster b'abapolisi b'abasirikare tu buriya shout out to RDF
afite abafana benshi cyane b'abasirikare. Mm. Benshi kabisa. Ako naho ari ufite ruka inke y'abasirikare undi wakomye kuba aragiye mu gisirikare. Famiye yange yose ni abasirikare. Eh. Niba mvuna ari ukuntu ufite karakteri zabo b'abasirikare kabisa. Njye wabaye mu rapeli njye. Ariko abandi bahungu bose bo muri famiye nyeka ko n'abari mu gisirikare. Urumva rero njye ngendana n'abantu bari different batandukanye. Rero abantu tugendana n'abantu akenshi baba badakunda ibintu by'ingeso mbi n'ibiki byose. Urumva nanjye nkabagenderaho keke iyo nagiye muri studio nibwo nkura na ya magangster bimwe nakubwiraga. Ibici genge. Iyo nagiye muri studio nyine nibwo nkura n'abasani kandi nanone ntago nge ndi umuhanzi. Uje ya kuri studio ngo mpirirwe umunsi wose n'imbwa y'ufite gahunda nge ngenda producer yambwiye ati saa 7 saa 8 ngereho saa 8 nkamugeraho tugakora boro yange yarangira nkamutera chance nkitahira ibindi tukabivugana kuri telefone. Urumva ngira amakenga cyane ku buryo noneho ukindi nkaba n'umuntu utajya upfa gutinda ahantu cyane wetse ndi nko mu ishuri ndi focus ku umwarimu bana narasoje narasuspense nabaye magaritse yego amafaranga yabaye makeya mba mbihagaritse. So abantu twiganaga muri Erika barabizi nge nshobora kwicara muri class ari nko muri class nshobora kuba nakwicara muri class nkasohoka ari uko dutashye. Nubiye mwe byo byufata nuzana break wapi? Nge no muri break nago kireke nyine kuyagarika wenda bwiye rero nge nago no kuvuna kera no kuva kera iyo nicaye muri class mba nicaye muri class sinjya mahaguruka handi hantu hataraho ngaho cyangwa se atari inama ndimo cyangwa se atari ikintu kinsaba gutegereza akenshi ibihano bimvunira nk'iyo ngiye gusaba service za leta. Urumva niho hantu akenshi usanga ugomba gutinda uri ku murongo ubusa ugomba kuhatinda biriya bintu ndabyanga cyane. Ntago mbikunda ntago njya nshobora ntago ushobora kunkwamisha amasaha abiri ndi wawe nagusuye biragoye hari n'igihe ngenda ntanagusezeye no gusangira n'abantu dushobora gusohokana n'abantu tugasangira ariko njyewe nyine sinzi impamvu bimba mu mutima ukambwira ati hano hantu kuhatinze byagenze biti nshobora kutakubwira ngo ndagiye kujya aho ntabaca kime mwasohotse nasohoka gake gake kuri telefone ahita nitahira mani kudusize bigenze bite n'iki naryamye na telefone nyikuyeho nkayizimya nk'iryamye. Umva abantu tuziranye turi close cyane barabizi. Nge ndi umuntu ukunda gukontorora byatari iyo ngiye ahantu mbanza no kuhazenguruka nkareba binabaye ikibazo ahantu siko bakwigishije imico mibi cyane ubanze kurebukara niba nta nkomyi ihari ngeyo ninjira ahantu nabonye inzira iri bona hansohore bibaye ngombwa ko yaba idahari ubushake indi wayibonye byanga byakunda ntago nakwinjira ahantu hatari inzira iri buhansore ibyo byo byaba bigoye wumva ko uyu munsi muraperi wa new generation cyangwa se w'ubugezweho yahuze imbaraga n'uwakoze cyangwa abandi twita ngo naba legend bakagira ikintu bakora kizima. Byashoboka ko hazamo akantu kitwa ngo ni agapingane. Agapingane kaba kagomba kubamo tuvuge nimba wowe warafashe warafemeya warayibonye DMDS. Urumva ukageza DMDS ati kageza DMDS ati feme yawe yaracitse amazi peta kahita za DMDS ita kahita rya hiti kakagufata kandi akahita ajya kuri liste wari uriho tuvuge nimba wari uri kuri liste y'abaraperi abaraperi 10 badanje mu Rwanda iyo liste wayihoragaho none uri kwirasa ku kuri social media gasanga abaraperi 10 badanje ntago uriho hibereye abapeti bari kuzamuka waza ubabwira iki se nabo baba bafunze umutwe nawe ukagenda ukawufunga bintu bigapfa gutyo tumwe ubwo se ibyo byarakwangije njyewe
Je explain. Nyine bishobora kuba byarakudinje bigatuma utava ku rugero umwe ngugero windi wende uyu munsi iyo lise nawe wiriho. Icya mbere nago nadindiye. Uvuze nabi. Kuzimubye nibyo ngo umuntu ngo yarazimye. Nazima gute ntaratse. Nge fite verse mba mvuga ngo sindi under sindi star mpora ndakazu yaze. Ikindi sinjya numva beat nziza ngo nzu yaze. Yego. Urumva nge naguhangira ngo narazimye ntarate. Nge ndakazu yaze sindi underground sindi na star. Uri mwaho. Ndi aho ngaho hagati kandi nkeka ko binampa amahoro. Imana amahoro. Ariko ntago ibyo nifuze exactement. Nanjye mba ngumva nshaka gushininga nka ibintu byanjye kuri za stages zikomeye. Ibintu byanjye bikagera ku benshi ku bantu benshi cyane barenza abo ababibona ubu ngubu. That's why nyine ndakomeza nkakora I hope one day the dreams will come true. Ishkevi nabushara ubumva gute? Ntago njya mbumva cyane indirimbo zabo ariko bushari we turaziranye. Na nyine bazanye na abaraperi biraho ngaho tu. Bashyize imbaraga muri drill zabo. Ndumva bushari ariwe bazanye biraho bya kinya trap. Kevin nawe yinjiye mu kibuga neza bamwakirana ubwuzu. Ni abahanga. Uvuga iki ku kuba uyu munsi ngo uyu muziki cyangwa se music turi gukora uyu munsi ngo yarajemo ibijyanye ngo n'ubungo n'ubutinganye? Uvugaho iki? Ibyo bintu ngiye nago sha ngiye ibyo bintu nago ngiye ntago umunani ubwo mpacaka kubyumva. Kuko biriya bintu by'ubutinganye ni ibintu bigayitse cyane. Yego. Mu maso y'abantu no mu maso y'Imana. Ese koko bibaho? Bibaho. Bibaho cyane tu. Ku buryo umuntu ashobora kwiyambura ikintu kimwe cyangwa ikindi kugira ngo abone ikindi? Ukiyambura ishusho y'ubugabo ukambara ishusho y'ubugore. Bibaho nkeka ko ari nyine nabyo ni bimwe mu byo abazungu batuzaniye. Mbere ngo byanabagamo amafaranga ariko ubu ngo byajemo n'inkundo. Ariko ngo n'ubu n'amafaranga ngo abamo? Njye simbizi sinkeneye no kubimenya tu. Gusa nyine nanjye nk'uko nawe ubyumva nanjye niko mbyumva. Kandi iyo abantu bavuze ikintu ari benshi leta avuze umwe nanjye ndabyemera. Gusa ndinde wo gupinga iby'abantu bahurije ari benshi. Nk'umuntu ufite igihe kinini cyangwa se umaze igihe kitari gito muri uyu muziki nka Rwabugiri, niki ubona ko gishobora kuzakorwa kugira ngo nawe ejo tube tubona wenda uri guhana ikiganza wenda na minister wenda ufite ubushobozi wenda mu bijyanye n'umuziki cyangwa se na art, niki wumva ko cyakorwa kugira ngo n'umuziki kwako niba baravuga ngo mbere ngo hip hop ikorwa ngo nibirara uyu munsi ukabubona abarimo ba Riderman bari gusuzanya na ba minister bakomeye abitwa babushabire gusuzanya ba minister bakomeye abitwa ngo ni ba bitkira ariko exactement nuza hip hop nago ari injyana y'uburara man kuko nahantu twayikuye hip hop ni culture y'abacakara bo muri America. Urumva ibintu bafashe bakita uburara ni ibikise ni kuri wenda kuba wavuga ngo umuntu yambaye pocketi kandi pocketi ahantu zaturutse urahazi. Urumva niryo tabi abantu batangije hip hop ni tabi bararinywaga kugira ngo nyine biyibutse nyine agahinda bacakara basekuru babayemo kuko babaga bari gustruggling cyane n'amatabi bakayanywa n'ibiki kugira ngo bagire swing bagire na kime zo gukorera abazungu kuko iyo utakoraga warapfaga. Nabera by'amapoketi rero babaga babaziritse ku giti muri nk'abantu nk'ibihumbi nka bitanu. Urumva muboshye amaboko ari ku mutwe ipantaro yamanuka ukabura ukuntu yizamura. Urumva niyo mpamvu iyo umuntu ipantaro yamanutse aba agenda nyine yayitegesheje amaguru ngo itaza kugwa. Urumva nyine ngenda ibiraje. Urumva rero nkeka ko nyine
tuba twirefera ku banyamerika urumva hip hop nubundi yaje kugira ngo ivugire aba abirabura akenshi nande kubwira bira boro by'ubutinganyi bira bintu ni worse kabisa nge nyeka ko nanasaba leta y'u Rwanda kubirwanya cyane yivuye inyuma Robert Mugabe ni wabwiye Obama ngo naza abanza mukore bura n'abazungu mana umuzungu ukobrije kuba umutinganyi ushobora gusanga nabyanga atana bikora yego Robert Mugabe yabwiye Obama ati ngwino mumene ibikari nimbona ubyemeye nanjye ndahita mbyemera mu gihugu birangira cyararumira ntabwo yaza se ntabwo yari kuza Michelle Obama yari kujya hisa buriya no kuba muri Zimbabwe ho barabirwanyije nyega ko bitahaba muri Uganda bari kubirwanya Uganda niba abantu ngo babirwanya bambere bari kubirwanya nubwo babamereye nabi ariko mbabasengera ewana biriya bintu babirwanye kabisa mu Rwanda ho nabonye no muri ADPR basigaye bamanika amadarapo mu Rwanda se kumona byahawe indi ntebe byahawe icyicarizo kabisa yala tugana ku musozi ikiganiro cyacu ushaka kugira ngo ugire nka message cyangwa se ubutumwa ugenere bano bahanzi b'uyu munsi bakora ni zirongera zitwa ko zigezweho ugire message ubagenera cyari cyane ko bamwe muri iminsi bitwa ko banagafashe bumva yuko ngo bariya ngo bayitwa ngo naba region cyangwa se ababa banjije ngo uyu munsi nabyinuba ngo na bino byadanje bakoze ubonero no kugira ngo ugire ni inama cyangwa se ugire ni message babahanzi bakira uyu munsi bitwa yuko batagikora bitewe nuko ngo naba legend bitwa ngo naba legend ngo kandi ngo ibyo bakoze nyine ngo bizivugira ngo igiye ngo giye ngo kizaza ngo bizagira nshaka kugira ngo abo bose izo kote bagire mu inama okay reka mpere ku bakera yego abantu baranahari baranahari hano mu Rwanda bakoze ibintu by'ibitangaza ariko ubu ngubu nyine bacitse kimwe nka mako nagiye nabonye yarasohoye indirimbo mako nikoshwa gwahora muri sagaba bavuga ngo yapfuye agahora avuga ati ariko kuki mushaka kunyicana rapfa mwapfura nka mako urumva nka choga style rafiki yabaye umunyamakuru wabonye ko n'abanyabaperi benshi babaye abanyamakuru nawe yabaye umunyamakuru ngo asigaye afite podcast urumva ba legend nimba bari kugenda amajine yabaye umunyamakuru amajine ayo ngo yabaye oya amajine nukamuvuge agira zagara cyane agira zagara mu gitondo kamubona muri filime ubundi akabona ni umunyamakuru akina na comedy ngakora na firigo uriya musaza wajya umwihorera uriya ababizi ye ikintu nakwibwirira aba new generation ahubwo biriya reka dukora imiziki ishobora kugira ikintu ihindura kuri society ariko namwe abanyamakuru mubigire mu ruhare kuko ni mwebwe murimo namwe muri mu bantu bari kubyangiza muduteza zaza dore imbogo na za joyeze none se barana bo kuko batwika ngo bafite impano bizagenda noneho mukana akserera bari abapetitu bakiyumva byatari nimba umuntu akoze agahiti bakamu interview muri Versus agata yaciye ibiti n'amabuye yumva nyine yabyimbye igihugu cyose yacyuzuye urumva iyo umuntu akoze ikintu nyine iki cy'uburofa ugaseka nta kintu na kimwe bumufashije ahubwo ubumuhaye motivation ababonye bwa burofa bwe bukunzwe igihe kintu nabasaba ni ugutekereza urumva umuntu ushobora gutekereza ibitutsi 50 akabitondekanya urumva uwo muntu ashobora no gutekereza inyigisho 50 akazitondekanya akazibwira abantu kandi akabibabwira mu buryo na bya bitutsi yabivuzemo kandi abantu bakabyumva urumva abahanzi nibo bafite ubushobozi bwo kubika bwo kugoreka isi cyangwa se yego ubwo butumwa ubwo bukeneye trap ndumva bunamureba cyane ikintu nge na basaba ni ukureba indirimbo zagira ikintu zifasha rubanda nyamwinshi rubanda nyamwinshi kabisa ariko nimba ushobora kwifata ugaheza umuntu nyina urumva iri kumva ushize amanga
urumva witatu ewana urumva kuba wabwira umurwayi uri ku bitaro ngo pole ntago byakunanira bikumva nyine na hari namo na motivation y'abantu ko abantu bubari barimo barakenera kumva ibintu by'uburofa by'ubugoryi nabo bakamotiva nyine ibyo bintu na umuhanzi yajya muri studio anatekereza indirimbo nziza yagakoze ariko yakwibuka ko public iri gukeneye uburofa cyangwa se ibintu nka biriya pana wakaba kandi ikindi nanone bamagenge zirashukana byatari yego buriya genge iyo kugira ngo nyine wemeze genge iyo nyine ukoze ikintu kitari cyiza nibwo bavuga turiya ni umusaza ararenze nimba ututse umuntu ku babyeyi ukamwandagaza ubwo genge bahita bakoma amashyi bakavuga ati umusaza ararenze nawe ukahita uvuga ati nanjye ndarenze kandi bro yeah nyika ko nta bwenge baba mu gutukana to okay old generation nabo bashaka bagaruka bagakora umuziki bagaruka bo gucika intege kabisa bo gucika intege kuko niyo iyo ibintu biba bikozwe iyo ibintu biba bikozwe cyane urumva bikanakorwa n'abantu benshi bigeraho bikaryoha byanagarura n'isura nzima tu yego hari abantu basa nk'abacitse intege mu muziki kubera nyine zino nzaduka za bintu byana birimo birazamuka yego ari abantu bahise bacika intege kabisa nk'ubu ngubu hari nk'umuhanzi ushobora kukubwira ko adakeneye no kujya muri studio atakeneye no kureba na studio hari n'umuhanzi noneho utakinareba n'indirimbo utacyumva n'indirimbo cyabara harambwira ati ngiye numva runaka barahari mana ariko ntago bagakwiye gucika intege kubera ibyo bipeta ahubwo bakabaye baza bagakomeza bagatanga umurongo nk'uko baduhaye umurongo tukabyinjiramo tubasangamo bibona ibintu bitangiye gushyuha ngo batureke tubyice bareba yego ya nabo nibaze mu kibuga bakore bongere bakore za banga za semana abantu bumvaga mane bakuba umutima ukongera ugakomera tubonera kugira ngo tunakubaze kuwenda ku makuru yawe uduhishikiye nk'abafana cyangwa se bakunda umuziki wawe muri rusange ufite album ifitwe n'umugabo bita Trackslayer ufite EP ifitwe n'umugabo bita Leza Beat yego on the beat ufite izindi ngoma nka zingahe zifitwe na Fast Boy Fast Boy aracyabaho ariko muri iminsi ubanza ari gukorana yumvise yari yakoze kuri za ndirimbo za Riderman Fast Boy arahari nanjye mu minsi yashize yankoreye indirimbo bita Masasi Igihumbi seko yumva ni Fast Boy wayinkoreye na Fazo ndumva yo audio yayo na nayishyize hanze Fast Boy arahari ngiye turahuza kenshi no mu minsi ishize twarahuje ubwo abantu bitege izo EP bitege izo EP ubwo uzabanza uteruri yo kwa Trackslayer we dropping cyangwa ko dropping mbere iriho uguriho nuza track zingahe 12 zirenze yego niyo rero nshaka ku dropping out nubwo tutarabona turacyari gukusanya ubushobozi kuko amashusho asigaye ahenze ibintu byose bisigaye bihenze urumva ni ukubanza umuntu akitonda ugiye kwibanza usubira inyuma witaku ya ndimo ndashaka n'umuterankunga umpa amafaranga nka shootinga urumva mu gihe ataraboneka ndacyarimo ariko maze gushootingamo nk'ebyiri kandi nshaka kuzashyirira hanze rimwe nkahita nyikorera na gato watu mu bushobozi bwanjye yego bigende neza bigende neza Rwabugiye abanyarwanda rero baragukumbuye niyo mpamvu nanjye nafashe umwanya wo kuvuga ngo reka nkuhamagare tuganire n'abanyarwanda bamenye n'amakuru yawe bamenye ngo uhugiye mu biki se nyuma ya zira competition zo byagenze bite se ku muziki w'uyu munsi wo wumva gute nimwe mu nyine abantu bakeneye kugira ngo bahure neza na ba bantu nyine bafite experience muri ibyo baganire namwe abanyarwanda ngiye kintu nababwira cyane ko batari na board nyine urumva harimo akavuyo murenda Rwanda mani bazi ubwenge barasobanutse umuntu se afata ikiganiro cy'iminota 30 ari kukireba nta kintu yumvamo aba yagiskipinza ahita kivu aba yakivuyeho okay ngiye abanyarwanda bamenye ko ndimo ndabategurira ibintu kandi byo ku rwego rwo hejuru bitarenze uyu mwaka ubundi natana nashaka album yanjye kuyishyira hanze umwaka ushize
Yego. Ibiba ngombwa rero ko mbanza nkarangizanya n'ibintu by'amashuri n'ibiki no kwiga. Ariko album yangi ritayari indi EP nayo ritayari none no kujya babyemera nshobora kuzazi droppingira rimwe ariko nkeka ko byaba bibaye akavuyo. Cyako muri no samankira anza album then mu mpera z'umwaka ya EP nayo ngahita nyishyira hanze. Yego. Nibyo ngibyo mugiye mu cyane kabisa. Kwabugiye wakoze kuza rero reka tugushimire ku mwanya wawe wafashe n'ubutandize neza kuzongera tukagira n'ikiganiro. Cyane kwera asante sana. Hawe urakoze.